my last question here is around entrepreneurship. Kwikorera, kwihangira imirimo. Hari abantu bavuga ko impamvu nyamukuru ituma batikorera ari uko badafite capital. Ariko ugasanga ku ruhande hari abandi bahereye kuri ya yandi ya tike cyangwa se make yabonye akatangiriraho akagera ku bintu bikomeye. Aba mbere bavuga ko baba bashaka gutangira business ikintu gifatika ikintu kinini cyamugeza ku bintu bikomeye. Ariko at the end of the day bikarangira ntabyo abashije gukora kubera ko amafaranga yifuza atayabonera icyarimwe ubwo niko n'imyaka irimo igenda. Ubwo turi baza what are your advice as far as entrepreneurship is concerned ariko kandi na capital which is required to start a business ku muntu wakwikorera cyane cyane muri context ya Africa ibijyanye na capital turabizi ko bigoranye kugira ngo ubone amafaranga menshi cyarimwe uretse ko nabyo bitari advisable entrepreneurial wise. Kibaza mu bivuga hiki abantu batanga excuse ko badafite amafaranga yo gukora business bashobora no guhe hariho abandi bakoze bahereye ku mihanda ku dukarito bakagera kure abantu mwe bagirizie inama zuri practically bo inama buriya yenda umuntu ugira inama ruko uzi situation yarimo neza ariko in general uko nge mbibona uwo muntu ushaka amafaranga menshi yo gukora umushinga munini ngo ari waheraho ashobora kuba atumva neza ibyo ashaka gukora na risk ashaka gufata. Icya kabiri njyewe my advice ni uko umuntu atangira ku bijyanye n'ubushobozi afite cyangwa ashobora kubona. Dufite some good examples z'abantu bagiye bagahera kuri very small business ya yindi rwose utatekereza ko ari kizamugezaho ariko kubera ko mu mutwe we afite ya gahunda yo gukora agakira tugomba kumva ko dushaka tugomba kugira amafaranga. So kuyagira rero ntabwo ari ukuvuga ngo urabyuka mu gitondo usanga amafaranga ararambitse hariya. So ugomba ushobora guhera no kuyo ufite ugacuruza utuntu tw'ibihumbi ijana nyuma y'umwaka ukaba ugeze muri chiffre d'affaires ya miliyoni. Ufite umuntu ushaka gukora business na za saving ibiriya twavuze byose hari principle ugomba kumva ko you are there ko no mu myaka ijana uzabuhari. The assumption yuko tazabuhari mu myaka 10-20 uyivana mu mutwe. Ubwo niba abantu barambwira batari ko iyo ubikoze utyo ubuse nintangira gukora ibi ndasavinga for 20 years ngo nzabe namaze gukora ibi mu myaka 20 ati ubwo se ningera iyo myaka 20 narapfuye. So numfa uzagende nta kibazo ubundi se nudapfa bizagenda gute udapfuye none ukazayimara uri ntanacyo wimariye. So ni ukuvuga ngo ugomba guplaninga for short medium and a long term. Njyewe ntabwo wenda supporting umuntu uvuga ngo ntacyo ndi bukore kubera ko ndafite capital. Niba ufite good ideas shaka hera ku bintu bito ushobora kumanaginga with the existing possibilities noneho no uko business yawe igenda neza birumvikana ko wanageraho noneho kuvuga utereka shake nande mafaranga erega iyo capital se banki kugira ngo iguhe amafaranga iguha ari ukwizeye iyi kugira ngo ikwizere ugomba kuba nkunze kubera ko muri abarokore nkunze kuvuga guha abantu the example ya Danieli wagiye mu rwobo rw'intara Imana iramukiza. Kenshi iyo dusenga dufite challenges turavuga ngo mana ya Daniel ukumva ko Imana yabanye na Daniel mu rwobo rw'intare ariyo yakuvana muri zo difficulties but Imana ntabwo yari iri mu rwobo rw'intare Imana yaje mu rwobo rw'intare gukora iki ntabwo ariho yabaga Imana yabanaga na Daniel ataraje mu rwobo rw'intare
agirira confidence bamujugunyemo ibandamo nawe ariko we bakujugunyemo rwose intare ni pusi ni ntuki twa kurya because you know so but Daniel yabanye n'Imana before kwaja mu rwobo rw'intare imugirira confidence na banke nu ntabwo wapfa kuva hariya ngo izanye ngo nazanye umushinga ngo muzanye ngo mumpe amafaranga who are you urinde bakuzi ayi niyo mpamvu buri ukora buri ya za saving udufaranga duke mu kicira musho mwa indi aspect niba giye kuvuga nk'ubu muri abantu 10 mukagenda mu savinga mugafungura account muri bank buri kwezi bakabona ko mushyiramo amafaranga eh bank igera aho ngaho ikabizera kaba these people are good clients so no no waje gusaba na loan bakaguha bakayiguha naho udakorana na banki ntabwo utari inshuti z'amabanki ntabwo wapfa kuyaguha so I think the summary is njye numva bishobora kuba ari ukutamenya business umuntu yahera ku kantu gato ikibazo ni uko dutinya guhera ku tuntu duto mfite masters ngo abantu babona ndimo cruza fruits muri uyu muryi ibiryo iki no masters is what even the PhD is just a paper but you need money ushaka inka byama nkazohera ku tuntu duto ugenda uzamuka progressively noneho uzageraho ugenda waguka ugeraho ubaka namaduka namayizini but my advice start by small birana gufasha kugenda ntitunarebe n'amafaranga gusa kugenda wubaka nayo capacity of managing ibintu no kumenya connection hirya no hino kumenya uko uhuza ibintu bitandukanye good murakoze cyane professor reka dufungure urubuga ku bantu bari hano numva wamaze kubaza ikibazo ari umwe Rosine harimo icyifuzo ariko akaba n'ikibazo yagaragaje ko abagore akenshi usanga badakunze gukora kenshi ariko kandi aribo banakonsoma nkurikije uko yanditse ati hazabaho wendo uburyo bwo kubashakira umwanya wihariye ariko nanone nabo bakaba babimenye ngira ngo nta kibazo muzambwire rwose ya nta kibazo I'll be very happy good to ngira ngo abantu bumva bafata ijambo bakora commentaire babaza ibibazo cyangwa se insights zabo baze gufata umwanya one second hari umuntu wohereje comment ni very important ashebangira kubyo navuze to be big is a process you can't start by being ugenda ukora duto tumwe tugapfa ukongera ukareba utundi ikaba process I agree with this very very valid comment one of our colleague yohereje great thank you so much ari ifite ikibazo yaka kubaza professor yes hari aho yavuze ku mukiranutsi akora no ku bintu bya saving ico nashaka kumubaza ese ni byiza ko umukiranutsi abyaza amafaranga niba umuntu umukaje amafaranga ibihumbi ijana akazakwishura ibihumbi icumi ku kwezi umukiranutsi birakwiriye kuko abyaza amafaranga cyangwa wayamuguza gusa akazakugarurira ayo wamuhaye kiriya kintu cyo kubyaza amafaranga ese bibiri ishobora kubicyemera cyangwa ntabwo ibyemera hari abantu twumva bavuga ko kubyaza amafaranga ari icyaha kandi umukiranutsi akwiriye gukora akiranuka ese koko kubyaza amafaranga ni byiza cyangwa ni icyaha nk'uko twumva abantu babivuga murakoze cyane good yarangwa yashatse kubwira Bank Lambert ni Desire cyangwa ni David? Ni David. David, muri Bibiliya hari abantu batatu basigiwe italanto hanyuma umwe aragenda arayibika nyirayo agarutse baramuhambiriye baramujugunya. So I think my answer is very clear. Ni ukuvuga njyewe rwose ntubona uko muri aha ngaha mwese mfite amafaranga
mukeneye ko nyabaha ntabwo nayabaha for free ni ukuvuga se wowe ngo amafaranga for free kandi mfite aho nayatanga bakanungukira ikibazo gusa kiribo ni ukuvuga ngo ugomba kubikora mu nzira zemewe nta kibazo niba dufite abantu bafite za biro de change dufite abantu bafite ibimina muri izo bimina iyo baguhaye amafaranga igihumbi urabasubiza ukabasubiza wa with interest nta rwose ifaranga ryacu byose rigomba kubyara umusaruro ariko rikabuzara mu buryo bugize gute mu buryo bwemewe nka Jonas yaratanze urugero hala bank lambera amategeko ntabwo yemera uwo ntabwo ugomba kubigira mu birumvikana that's very clear ariko niba mufite forum zanyu mu nkibimina mukoramo mukumvikana ko buri wese uzajya ufata amafaranga azajya yishyura with interest rwose iyo nta kibazo kirimo italanto yawe buri muyibyaza umusaruro kandi mu buryo bwiza igisubizo cyanjye ni ukuvuga ngo ese ubwo buryo ukoramo buremewe niba igisubizo ari yes please go ahead aho gushake n'ubwo buryo bwinshi kugira ngo buri faranga ryawe rikubuzarire inyungu but niba igisubizo ari no you don't need to do that washubije neza ariko hari abavuga ko kubyaza amafaranga ari icyaha sinzi aho hantu abo ngabo abo barabesha ntago bumva nabishubije none se tuvuge we David nanjye na Jonas n'abandi dufite ikimina urakize Kimina ndakizi hano tushita ngo niziganya aha noneho mwarangiza buri wese mwarashyizeho amategeko muvuga ngo niba ari umuntu wo mu kimina naza azajya twungukira tuvuge kabiri ku ijana niba ari umuntu uri hanze y'ikimina azajya twungukira kane ku ijana rwose nta cyaha kirimo ababivuga ni abanebwe batumva ibyo babamo ahubwo icyaha ni ukudakora kubera ko na Bible iravuga ko n'udakora ntabwo agomba kurya ariko icyo nk'uko twabivuze ugomba kuba shuwa yuko inzira uri mu buzazamo umusaruro amafaranga yawe ari inzira zemewe n'amategeko ari inzira zemewe n'Imana urakoze cyane asante good mbere yuko duha Desire wari wasabye ijambo ari wanditse comment nziza hano witwa Runyambo yavuze ngo turashimira professor cyane expose yari very interesting and beneficial turimo kwiga byinshi kandi birumvikana aya masomo ni ingenzi cyane just a compliment Desire wasabye ijambo uratwumva murakoze Jonas sinzi ko ndi kunyumva neza Desire ndakumva banyita Desire ndi muri Congo bita mu Minembwe ku bahazi hari inama nifuza kugusaba dota maze gukurikira ibiganiro byanyu biramfasha cyane ngo batubwire akamaro ko kubyaza amafaranga umusaruro rero ndabaza ku giti cyanje n'abandi bantu badashobora kuba bari nk'ahantu ndi cyo nshaka kugana ku giti ahantu ndi wenda kuba na banki hari ushobora gusevinga ntibyoroshe ikigira kabiri kuba wafata amafaranga ukayashyira mu kuba na banki hari ushobora gusevinga nk'aha biragoye ntayihari ikigira kabiri kuba wafata amafaranga ukayashora mu bindi bintu nabwo umutekano w'iki gihugu rimwe na rimwe ugenzura mubi nta cyizere ufite ngo hari kuzakuramo kandi ufite igitekerezo ufite wenda ubushobozi bukeya bwaguhesha kuba watera imbere nawe wasevinga cyangwa se washora ahandi muri icyo gihe mwatubwira ihe nama dokita murakoze ya Desire urakoze cyane kuba wadukurikiranye ndetse nizera ko nibiva muri ibi biganiro ubisangiza n'abandi yendi icyo ntagarutseho kandi uvuze kandi cy'ukuri ziriya savings zose zikorwa mu bihugu bifite umutekano kubera ko niba ushize amafaranga yawe mu kintu runaka uvuga uti mu myaka cumi kizandamira nuko muzukuru uba wizeye ko iyo myaka uzayigeraho uri mu mahoro uyu munsi ndarimo ndeba hari ikiganiro nigeze ntanga kuri ku iterambere ry'ubukungu sinzi uko nongeye kubireba kuri video tuganira n'umunyamakuru mumubwira iterambere hari ibintu byinshi risaba ariko
kimwe mu bintu bikomeye gisabwa nuko icyo gihugu kiba gifite ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bwiza ni ubutanga umutekano, ni ubutanga ibintu bifasha abaturage kugera kuri ibi turimo tuvuga. So ndabizi ko muri situation yanyu murimo uyu munsi biragoye kugira ngo ufate amafaranga yawe hagire ikintu yakiramo muri situation nk'iyo ngiyo, ariko twizere ko bizagenda bikemuka. Icyangombwa n'ukumva aya masomo mukayatekerezaho, mukagira za strategy, ariko ufite na urumva nk'umuntu ufite n'amafaranga menshi n'ikashobora no gukora business no mu bindi bihugu. But desire nk'uko bivuze, situation turayizi y'abantu bari mu gihugu kirimo intambara kidafite opportunities nk'izi twavuze, biragora gukora saving. Heretse umuntu ufite amafaranga menshi cyo giha bikora ha mu bindi bihugu, ariko icyangombwa ngira ngo twavana muri aya masomo turimo tuvuga, nuko tubanza kugerageza guhindura iyo myumvire kugira ngo condition nizigaragara ko zaba zituma abantu bakora savings tubyaza umusaruro ayo mahirwe twaba tubonye icyo gihe. Ndemeranya nawe ko muri conditions z'uyu munsi bizagorana. Good. Divert Rugema, bwana professor wazatubwira kubijyanye particularly na stock market and forex trading. I don't know niba ari ikibazo cyasubizwa kanya, niba ari nini somo ryazategurwa professor. I think ryaba ari irindi somo kubera ko it's very important. Nk'uko abivuze, ni uburyo bumwe bwo gukora saving twavuze. So bwana na twazategura iryo somo nkagenda mbabwira na opportunities buri gihugu arabatuye mu Rwanda uko bimeze, ari mu karere, ari abatuye hanze ya Afrika, nabibasobanurira ko ese kujya muri stock exchange, ese kujya muri government securities, ese kujya muri shares, itandukaniro rihe, advantage rihe na disadvantages zirihe, good. Ndabona yes comments zirimo ziraza, ubwo turagenda tuzisoma. Ngira na professor urabuteraho ijisho, gusa ikibazo ngira ngo nasoma hacyanyuma n'ibindi turaza kugenda tubisoma. Hari uwitwa Rubyayiza yavuze professor, nagira ngo mbasabe ku kibazo cyabanje mugire icyo muvuga kuri VAS, kuko ngira ngo wakibajije naha babikura nibari Leviticus, nibari whatever, 25:35-36, aravuga ngo mwene wanyu nakena akananirizwa gukora n'intege nke imbere yawe ujye umufasha, mubane nk'umunyamahanga n'umusuke ugusukiyeho, ntukamwake inyungu cyangwa ibirenze, ahubwo utinye Imana yawe kugira ngo mwene wanyu abone uko abana nawe. Oya, ahangaha rwose agize neza kuzana iyi verse, iri very clear. Uyu ni umuntu w'intege nke, ni umuntu w'intege nke tugomba gufasha. Buriya mu by'ukuri one of characteristics zacu abakristo, abantu b'Imana. Muribuka hari umuntu umwe wari umutunzi, noneho afata Yesu aramubwira ati wakijijwe, baraganira, hanyuma aramubwira ati ibindi ni sawa, ariko genda ufata umutungo wawe ugurishe, hanyuma ufashe mugenzi wawe. Noneho aramaze se mugenzi wanje n'indi? Yesu amusubiza neza, ntiyamubwira ngo mugenzi wawe ni Jonasi, ni Toma, ni Alfred, ni naa, ahita amuha wa mugani w'Umusamariya waje ahura n'abantu baramukubita, baramukomeretsa, barangije kumukomeretsa, abantu b'abarokore n'abapasiteri bamwe bamugeraho bakigendera, haza kugera umuntu umugira neza aramufata aramufasha. Ubwo Yesu yari yamushubije ati your neighbor, umuvandimwe wawe ninde? Ni umuntu wese uzabona afite ikibazo kandi ufite icyo wamumarira. It's completely different na business turimo tuvuga, ariko nayo ni business. Nayo ni business iyo ubikoze utyo ukamuha amafaranga
ukamufasha nta nyungu yindi ubukeneyemo ntabwo wamugurije ngo genda ukore business ngo uzanungukire ushobora no kuyamuha no kuyagarura ntazayagaruka mwiruti ndagufashije cyangwa se ukamubwira uti kubera ukuntu mbono meze numva nshaka kugufasha ndaguha umutahi ugende uzakora akazi kawe ukore business nungu kukawono uri comfortable ya mafaranga yanjye uzayangarure that's okay biratandukanye nizo twavugaga izo twavugaga you have a plan of making money no kuvuga n'umuntu uje nta kindi ntiwumva umwuka wera ntabwo aguhata kujya kumufasha ntabwo ari umuntu wo gufashwa no umuntu ugiye guha amafaranga nawe ugiye gukemura ibibazo byazamo akora investment ni biratandukanye I agree with you aba niba abantu ba ikibazo David yabajije cyane gishingiye kuri uyu murongo bawo interpreta nabi nta ahangaha nukuvuga mu Kristo kituranga ni no gufasha abandi ukabaha amafaranga ukaba supporting kugira ngo bagire icyo bigezaho nta interest yindi amafaranga ariko buriya icyo nababwiye no kuvuga ahubwo biriya nibyo bigiramo na interest irenze 100% kubera ko Imana ibishingira ikaguha umugisha urenze yenda umugisha ushobora no kutanyura mu mafaranga ukanyura no mu zindi blessings izo ni ibintu bibiri bitandukanye thank you so much uyu muvandimwe uzanye iyi verse niba arizo rwose interpretation yayo ntabwo ihuye n'ibyo twarimo business iratandukanye no gufasha great thank you professor nyirango tuze kubasaba ni bikunda murebe kuri comments zirimo gutangwa harimo ibibazo birimo kubaza ariko dalantreta reka twakire professor Alfred Bizoza aduhe comments kuri discussion turimo kugira professor Alfred Marcos and Jonas, and also thank you, Prof. Thomas, for the good discussion that is going on. So, Nashaka Kungana Professor Reroso Kungana Kungana Kubia Vugaga by bringing like two or three aspects. Zingenzi Chane, Mugusu is Viva Zimina Mimagi Vaza, Yagiavi Garukaho, Arikona Granganzani Kim Chitwa. Kuzana uburyo bwo gushaka amafaranga cyangwa se gukora amafaranga ukabishira muri the entire ecosystem y'ubuzima bwawe rwa ngo bivuga ko umuntu agomba kubanza kumva why are you created as human being and why you are alive ni kweli kuri kwisi ni ye mpamvu itumye uri hano cyangwa se do you know really your mission in this world ni ikintu kigomba kudufasha cyane icyo gihe unashaka n'amafaranga cyangwa se n'ibyo ukora ufite aho uganisha cyangwa se ufite intego uganishaho nyamukuru y'ubuzima bwawe ikintu nanone usanga hari n'abantu bavuga ngo bashaka amafaranga ariko batazi n'icyo bagomba kuyakoresha wenda bashobora kuvuga ati no nta muntu ushobora kutamenya uburyo akoresha amafaranga uzarebe akenshi abantu batekereza gusa uburyo bwo kubona amafaranga ariko ni gake batekereza icyo bakoresha amafaranga kugira ngo ubone amafaranga first nuko ubanza kubona ariho muziza wenda na wawundi bavugaga the idea of investment first of all you need to have an idea that is clear isobanutse ikupushinga gushaka amafaranga ntabwo ari ukuvuga gusa ngo ubone amafaranga yashire muri account nta no gupfa kuyabona gusa kuko uyabona banki igiye kugwa amafaranga they finance the idea iyo bagiye kuguhemba ku kazi ni ukubera ibyo wakoze aha naho nagira ngo nzanemo ikintu kigaragaza ko we don't give much time to think ikintu twumva dushaka gukora cyangwa se igitekerezo twumva dushaka gushyira ku isi kugira ngo tubone kubishakira amafaranga ikintu cya gatatu nanone ni uko usanga abantu akenshi bashaka gufata ibintu byinshi icyarimwe akabaramo element ya specialization cyangwa se of being specific so if utabaye specific ngo umenye exactly what you are looking for then you are not going to be ntabwo uzaba umuntu ushakishwa n'abandi bantu bose
ubwo no kuvuga ngo mbere yuko ushakisha amafaranga cyangwa se ushakisha uburyo bwo kubona amafaranga wewe niko ufite ugurisha kugira ngo baguhe ayo mafaranga talent zawe ziri kurimo cyangwa se ubumenyi bwa gukurimo ubuhanga bwa gukurimo ni gute ushobora kubugurisha kugira ngo abantu bakomeze bazi bagushake baguhana amafaranga last one but not the least n'uburyo noneho bwo kureba uburyo imikurire yawe cyangwa se iterambere ryawe haba mu buryo cyane cyane mu buryo bw'umwuka uburyo rigenda rishimangizwa cyangwa se byubakwa na values cyangwa se indangagaciro dukura mu ijambo ry'Imana cyo professor yavuzeho cyane agaragaza ikintu cyo gukiranuka indangagaciro zawe ufite zikufasha gukura cyangwa se kubaka isi yawe muri iyi si dutuyemo murakoze cyane Thank you, Professor. Urakoze cyane for that insight as well. Reka twakira uwitwa Charles Ishimwe. Then go Professor Charles Ishimwe avuze ko agiye kubaza ikibazo. Then Professor aza kugaruka asubiza ibibazo bya Tadeo. Hari undi witwa Blessed n'abandi ngira ngo yabonye umwanya uhagije wo kubisoma. Ariko reka twabanze twakire Charles Ishimwe. Uratwumva Charles? Yes ndabumva urakoze cyane Jonas ku gutegura kino kiganiro. Ikibazo cyanjye nari mfite kiri hejuru ya first of all ntuyane muri America muri California niho mbarizwa. Akabazo nari mfite ni ku kijyanye na stock market professor yari yakivuzeho yari yavuze uburyo bwa bukoreshwa hano bwa New York Stock Exchange. So ikibazo mfite kugura individual stocks hano muri America ku ma companies akomeye akenshi usanga bigoye cyane bihenze urugero nuko nka stock imwe ya Amazon uyu munsi hagaze ku 300,000 so na amafaranga menshi so ikibazo cyanjye ese ku muntu ushaka kugura stocks kuri local companies zirimo ku risinga urugero wenda nko mu Rwanda cyangwa se ahandi hantu ese iryo soko rimeze rite ese hari recommendations z'ama company waduha abantu bafite basics nkeya kuri stock market bashobora kuinvestingamo nagira ngo udufashe umfashe ku understanding agake uburyo bikorwaho kubijyanye no kuinvestinga ndetse umpe na recommendations kuma companies arimo ku rising afite future mu buryo bwo kuinvestinga muri individual stocks zabo murakoze okay great I think Professor Mwanya no So arakoze cyane Charles I think nari navuze ko next time nabasobanurira siriya tools of investment ari stock market ari capital market ari niki ariko reka musubize ikibazo cye yenda tuzabigarukaho next time ubundi mu Rwanda stock market ubu ngubu irakora hariho companies zaba listed kuri stock exchange hari nka simerwa kubera ko wasabye ko nabaha examples za companies mbona zimeze neza kandi zikeneye za listinze kuri stock exchange umuntu ashobora kugura shares hari nka simerwa ndumva yarakoze yagiye kuri stock exchange last month mukwa munani ni company imeze neza ni producing asima nyinshi hano mu Rwanda ndetse ka exporting muri Congo ni Burundi so really umuntu ufite amafaranga yaguramo za shares I think Charles nabandi wakenera mo information ya contact nka zimuha ariko iyo ni za opportunities zihari hariho shares za Bralirwa ni za Bank of Kigali ziri traded kuri stock market nazo abaziguze mbere yo bagenda bazigurisha kuri secondary market so opportunities zirahari muzo kuri and I agree with you Charles ko big companies nka Amazon n'iki shares zabo zirahenze nyine urumva iyo urebye chiffre d'affaires yabo na n'uburyo bari
bari ranked at national level birumvikana ko shares zabo zirahenza ariko as we said we start small and we grow I think hano mu Rwanda dufite izo possibilities zihari kandi abantu benshi usanga bagenda baguramo shares ikindi ubwo nicyo nabwira Charles izo opportunities zirahari zasimerwa za burarirwa za Bank of Kigali n'abandi ubwo ubikeneye I can share with you more details on that ikindi nanone hari wavuze printing money na reserves za gold nuko ngo biri related I think ambwira Tadeo aravuga ko ariko babigishije I think the answer is no bashobora either kuba barabigishije nabe cyangwa rimwe mwabyumvise nabe cyangwa byose I don't know nabadafite reserves za gold central bank se buriya bimwe muri responsibilities zabo ni no printing money niyo ba kugira ngo abaturage bicyo bihugu bashobore kubona ari inoti ari ibiceri zo gukoresha bara printing baragura hari za companies zibishinzwe ku isi basaba ko babakorera izo bintu baka printing money no mwaba mufite gold mutazifite ntaho bihuriye ikindi za comments zindi yes hari urimo uvuga ko saving nibyo ariko culture zacu ziri dufite social responsibility aho usanga umuntu agomba gufasha abafite aho bahurira nawe can this be considered as a poor understanding of saving my answer is yes no kuvuga ari a friend twarimo tuganira noneho arambira ati usanga umuntu akohereje umwana nazawe mu rugo azigira aho ngahi wawe so warambira ati cyakora we yavyemeye afata uwo mwana akamujyana muri interna ati kugira ngo nzaje mwishyurira minervale gusa hanyuma ibindi no biterwa nanone na n'uwo muntu ufasha but I fully agree with Aleko this is one of the problem na ntabwo wa iziriya social responsibility ugomba kumenya uko uzikora zo ntiwazireka ariko nanone ugomba kuzirimitinga ku buryo zitagira negative impact kuri gahunda zawe because at the end of the day utabikoze gutyo ugeraho nawe uba vulnerable ntugire ubufasha nawe ntubucifasha nta form iri hari ariko nkuko nabivuze you need to sit ugatekereza hari ibyo hari ibintu bimwe tutagomba kwemera byose iyo ni yindi weaknesses ngira ngo tugira ukumva ko buri kintu cyose ugomba kucyemera ariko ntabwo nimo mvuga ko ugomba kwanga gufasha abandi ariko ugomba kubitekerezaho ukabikora mu buryo buri rational I think izo biri very important ntabwo bivuga ko ikintu cyose usabwe no muri bibiliya muzarebe hari ahantu bageraga umva bagiye gukora ibintu byiza umwuka wera ngo akababuza ugomba kugira ubwenge ukemera ibintu ugiye gukora wabitekereje ku buryo bitakuberandika murakoze cyane professor reka tubashimire cyane reka dushimire n'abantu bitabiriye uyu munsi ngira ngo the same trend yakomeje bigaragaza ko abantu bafite interest yo kumenya things around this topic turabizeza ko tuzakomeza dutegura n'ibindi biganiro nanone biganisha muri iyi angle ndetse n'izindi angle z'ubuzima zitandukanye connecting both spirit body and mind dutekereza ko bizafasha abantu mu gutera imbere mu mitekerezo no mu myizerere ariko kandi batibagije ko bari mu buzima busanzwe bwa buri munsi aho bafite ibyo basabwa kugira ngo babashe kubaho neza thank you professor for honoring the invitation so bye bye Nakoze cyane kwitabira Imana ibahumisha.